Nzanezerwa. Urupfu rurya rutanizuta, rurarya igifu ntago kizura. Nteye ubwoba ahamanuka y'agatotsi, nabyo mbaho ntaruka. Urupfu rurya rutanuzura, rurarya igifu ntago kizura. Nteye ubwoba ahamanuka y'agatotsi, nabyo mbaho ntaruka. Wadupfu, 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 wadupfu we, wadupfu, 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 wadupfu we, wadupfu, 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 wadupfu we, wadupfu, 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 wadupfu we. Mu gicuku kwepeki aho nari ndyamye mpinda umushyitsi, sindwashye nk'umushyitsi ruruhuka ruko wahindutse mbangiti abeniti nabo nirubahereza rubava imbere rutuje, ntiwamenya icyo rukunze, ntiwarata bo rutunze. Ijoro mu myenda yirabura, abo wajyanye nta n'umugarura. Indwara zose urazirarura, paka nazo zirakemura. Wapfuye zamani agishakisha imari, basi y'umuhereza imari ziwe akazitsindira. Abana bose yasize inzira, nawe bafite batakira bose bose. Urakokumba kugeza naho udatinya n'ingumba. Urebetse amenye icyo ukunda, nagukanda nkakumaramo umwuka. Indaya, imbunda, uraturimbura ntago twumva. Wadupfu, wadupfu.